ariko sibyo nkubaje nibyo nsubije urambaza makuru senge ndu munyamakuru ariko ubu nsubije ubugoryi ariko naye nibwo mbajije kutambaje kingenza se nge sinjya mbaza ubugoryi ndabona kugenzwa namaguru Nimeze bite se blo isamo amakuruse nimeze amakosasa amakosa y'umugabo nibwo buryo ariko sibyo nkubaje nibyo nsubije urambaza amakuruse nge ndu munyamakuru ariko ubu nsubije ubugoryi ariko naye nibwo mbajije utambaje kingenza nge sinjya mbaza ubugoryi ndabona kugenzwa namaguru oh my god sister hari se ariko ari ndumbaza mushiki wanje uri papa uri mama uri uncle we uri musaza we nako nta wundi musaza wagira ninge ngenye uri iki what ndabizi ubwo atambajije ko twigana nimba imubwira arahitambaza ati se uje gukora iki nimba mwigana ndahita mubwira ngo nze kumufasha mu gukora homework turigana ntago yiga aso wamubwiye akazi aza kugira utese ko hari ibyo arimo gukora none se ari kugira ari gufura ntacyo ndamufasha amakariso ndamaye uramenye ako kantu ni kabi nkamaye amazi hahita buriya yaho saa kumbonana basirikanije ndebe filime na televiziyo tugira ko yambwiye ko ihari barayigurishije kumbona muri aba keretse mwayigurishije byagenze ibyo se kandi birakureba ntago bindeba ahubwo ndabireba kareba himbwe ne ninde ukomanda kaga karongo mbishyiko mwagiye mureka kubaza ubusa koko mwagiye mukoresha ubwonko mugatekereza ubu ko ndi mu gipangu nawe ukabuhari koko ubwo ngende inyuma y'igipangu ku buryo ndamenye ukomanda ko se nkawe yumeza hanze y'igipangu niyubakiye hari n'igice cy'atanu watanzeho tanu zongera asori papa sori nago nari nabyumvishe imbwa sirandebe iki buri nete bube gusa zimberes wale maturaye barakat niko oh my god icyo mfa n'abasaza b'abakobwa koko buma kuri bashiki babo nimba muzabirongorera kandi bari papa wawe aba yamumpamagari yaje ibyuntu byanarangi hako wowe wamwumyeho wambwiye nka muguhamagarira irarahari none se yinjiye utamure hakwatu muyafi inga sirandere iki cyuri nete bube gusa Jesus Jesus yeah hello My name is Projam comedian. Yeah. Murabizi tubakina comedy muri team yitwa IbYamamare comedy TV. Ya ariko iyo mudakora subscribe mu muzi ko muri kuduteza buraguca nubundi busanzwe. Ya kanda subscribe. Murabizi muri iminsi turi kubakora ibintu byinshi cyane ariko muri kudutengwa mugende murebe video tumaze iminsi dushyiraho. Ubundi mukande subscribe hari hasi mukande kunzogera ciao.